China. Jesus is Lord. Bombo clap. Tuje gutira ijambo mu kintu none turavuga ibigambo byinshi. Turuma turiya dusore tugiye kuko nta ikintu duhagaze. Byihorere ma. Gute? Turuma turiya dusore tugiye kuko nta ikintu duhagaze. Byihorere ma. Gute? Nubwo Jesus is Lord. Wasanga ari twa dusore twambaye udupantaro twa sensi. Ibi nanjye bambaye twa seti aho bambaye Buriya nta kintu mubonamo mwe. Nazi bareke njye ko icyo bambaye. Bombo clap. Bafite icyo bambaye. Byihorere ni Ntabwo twari bugutegereze bwose ubumenyi bimenyere bitwaza no kujyana nta nubwo binabareba uzajya uza wenyine. Yesu we. Ese umunsi nkumbuye cyane noneho ndakibona nta n'icyenda ndiho. Wajya kureba bide se yabikemura kangendetse. Ye baba we baba we baba we kuzi kubakarana. Yesu we. Uyu mugabo ashobora kuba asambana. Barihe bakuba mugenda bagira ngo wenda ibintu byawe byose bibona kuri gahunda turi muri sezo y'amanini reka iyo bivuge. Njya numva Shabibe nawe afite utuntu tw'utwangwe yahita adutiza amaso twaje gutya twakwana ahubwo se urahazi wowe? Kwa bize ndahazi. Bamenya utahazi uri kumbeshya. Jesus is Lord. Byose ndahazi. Ntabwo nshaka iki salamu bimeze bite? Ariko ubu nguyeho nta n'agapfukamunwa wambaye biba bimeze bite? Agapfukamunwa ntabirenze ibi ntabwo uzi ko ntabirenze ahubwo sara agaserivisi nagusaba. Kaki se kandi aha ni muri MTN cyangwa ni muri Airtel? Nyine mbwira. Agaserivisi kameze gate? Nyine hari icyana nahawe ururandeho urabyumva? Oya ntabwo mbyumvise neza ngo hari akana nari nahawe ururandeho. Ibyo ni byo ushaka? Subizi ko ari senye sasa zitava izo zo ndazigira. N'agashomeri nari mfite akambuzane wanjye njyana izo zanjye utayima gahantu. Jesus is Lord. Okay. Hano haba harimo ibikoresho byinshi urabyumva kugira ngo ubikoreshe ni ukumva ukata ku cyapa. At this moment he knew he fucked up. Iki ngiki nakiguze 25,000 wibeshe umva n'icyatsi gikaseho gake bagifungute ni senkani dore ni hano ntabwo wababuze urazibona nta kindi ushaka. Ako gapira se ko se wakamvaza nta bindi biri ndagutira genda ukoresha ibyo ngibyo ntari wazi shiramo ipantaro. Ipantaro ndamesaka ndabona nta kintu. Ngaho genda aho ushyira ukanda ntubona urenga senyisa zanjye upfa kuzibona hari ibindi ajyana n'udusimba ngaho genda. Dukore mu mahoro wasoma mbikwaka buriya ko turabaha nta na kimwe bose umbwira. Umva mbwira aka uyu muja. Mujama witonde. Nigeze kuza nkumbita gutya. Bombo clap. Ako sha. Bombo clap. Se ni mwebwe. Urumva nta kintu nabatwara. Oya mwiruka mwiruka. None se man, kuma mungu yo ndi kwiga agafiziki bamushaka ko mbafasha iki man? Umva nkubwire. Aha. Ese mani. Mani noneho ndebeye indezi wawe. Unakabuze umva. Nagize ikida ida umva radi. Nagize ikida tuje gutizya ikintu. Turavuga ibigambo byinshi. Yesu. Mwige inama yo kunyicisha. Umva nyine nkubwire. Serivisi dushaka kugusaba. Hariya tukubonera abatoto. Babandi nyampinga. Witiza turashaka kudutiza murebamo ukagira Imana muremye kuwa mbere Uyu mugabo ashobora kuba asambana. Abakobwa basa n'amata y'inyange basa n'iki. Ubwo wowe uwo mwana kugira amano wowe uko ari kubyumva umva yewe. Umva nkubwiye wanjye. Usanze na rundu bicomokanye. Ahubwo wasanga mu batwaye. Umva none kuva nabona ari ngiye gupfa kwa ko mbonye uwo mugabo w'amarabira basukira amata. Ngo agapira se cyangwa igida genda utwike. Nari bima ku kadari nanjye ubwanjye mvuge ngo iyo nta urakoze mwana. Noneho wowe ihangane nawe ufite kuba. Nta kibazo Nta kibazo. Gusa nanjye mujya musagurira amazi. Nari bro. Nanjye murambona ni ukuri pe. No, reba nta na phone mfite mba ndi gukoresha. Wowe bitewe n'umuti unkorera. Ni kariya kana. Ndi kwiga. Noneho. Nari wasumye mugende mukuru wa muti. Niba ngombwa nkabageraho. Ngo ramuzaza. Urugendo rwiza. Kashyiramo filime nkwikire rimwe pe. Nka natwiza. Soka namenya ko ari n'akari. Bombo clap. Apfa kumenya ntabwo haravuga. Kanikoze randevu namuhaye. Fanya. Yesu we, uriya niwe wavugaga. Bombo clap. Uriya. Ngiye mumva nambutse murabona atari mbonye sivyo ndabona ari benshi. Bombo clap. Ngiye mvuye mu Buhinde nagemuraga ibintu ku isi mu Buyapani. Uru rukweto si urubona. Abashobora kuba asambana. Yesu we. Bombo clap. Ahubwo se ngoma navuye mu Buhinde China hose narazenguruka. Ni abantu beza nigeze kubona. Kubona nta kintu mubonamo mwe. Muri beza bya hatari tu. Sha muri beza. Bombo clap. Umva bro. Mu babakobwa. None buriya. Reka mbanze mu. Ya makoti neza. Jesus is Lord. Mbana nagiye gusohokera mu byanya by'inganda. Aho naviriye Kenya. Nibwo bwa mbere mbonye abakobwa. Bimeze bite? None se none bavuga ngo umuntu bamukuye amenyo abantu barapinga. Njye ku mwana wanjye Bombo clap. Mbaze mbabaze. Kabaze bafite bamanigana uyu mwana. Dubai. Ubu se mbabwiye ko nagiye mu ubu amafaranga bane ubu nemere no kujya cyane cyane. Ayo ubu Sanitizer mu muhanga. Sanitizer ni iki? Iri we yawe iri. Wowe yawe iri hesha. Ariko buriya nta kintu mubonamo mwe. Njye nta kuntu abatipe nabatiza imyenda mani ngo bajya niko byarushije ubwenge wajya kwiga aho biri nanjye nkireba nanjye ndagira. Nurasenga wowe bakize nurasenga ngize ukuri Uyu muntu nkozeho ni nde? Umva dushyire mu magambo make sibyo tujye mu magambo make njyewe tujye mu magambo make. Jesus is Lord. Ndashaka indagagukurikira waje rero ngo nyuma kira imasenyi tazajya cyangwa wishyura. Bombo clap. Oya njyewe yo kunyongora ntabyo nshaka. Kirano. Bombo clap. Kuraguma. Kuramo. Nazo mfite. Uvuga ko nazo. Nashyira hano. Waretse nkabazi. Wapi kuramo inkweto zanjye mere. Gira vuba. Ase wowe uri mu bice ubwo ngubwo. Gira vuba. Bombo clap. None ubu ni. Uzi twirata ngo yavuye China afite amafaranga menshi. N'agapira nagukanda. Oh, no, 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 no. Ubungange, ubungange. Jesus is Lord. Uruna mwe babirasa ngo bavuye ngo muri China. Barayisirambwa rero muri China. Nakazi kanyu kanikende. Muri China. No, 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 no.